Umwanya w'ibisakuzo. Shama. Ibisakuzo ni umukino wo mu magambo, ibibazo n'ibisubizo bihimbaza abakuru n'abato kandi birimo ubuhanga. Nk'uko amateka y'ubuvanganzo nyarwanda bigaragaza, ibisakuzo nabyo byagiraga abahimbyi b'inzobere muri byo. Bahoraga bacukumbura ijoro n'umunsi kugira ngo barusheho kunoza no gukungahaza uwo mukino. Nk'uko mubizi, Dembe TV ni ishakiro ry'amakuru atandukanye, ibisigisigi by'umuco, imigenzo n'imiziririzo nyarwanda. Muri aho ariko sakwe sakwe, amahere yamenye bukunga umutwe. Igihepfu sakwe sakwe, bagiteye icumu gicumba umwotsi. Ikinyugunyugu sakwe sakwe, baguhaga akabando barwaye iki. Igikoro sakwe sakwe, bakobwa ntimukanseke nabuze aho misha. Inyo y'ihene sakwe sakwe, bateze igisage bose. Imisatsi y'ibigori sakwe sakwe, bihindira ikuzimu. Inkono y'amapfa sakwe sakwe, bikumburanye bibana. Amabere sakwe sakwe, birafora ntibirase. Ingoto y'umugabo sakwe sakwe, biratinyana. Umwijima n'urumuri sakwe sakwe, bisa bidasa. Ikawa n'umumena amabuye sakwe sakwe, ca bugufi uce nyoko bukwa indiba y'imyo. Igikoro cyangwa igihaza sakwe sakwe, cyasamye kitajyana. Umuryango w'inzu sakwe sakwe, fata agafuni nanjye mfata kandi tujye gushaka icyabuze. Umuzi w'urutare sakwe sakwe, fata akebo nanjye mfata kandi tujye kwahira intagwira. Ubwoya bw'inka. Iyi ni Dembe TV, turagusaba gukora subscribe no gukora share kugira ngo ibyo twajya dukora bizajye bageraho. Murakoze, mugire umunsi mwiza.